Nsabi sha, hajya washakaga iki ubundi? Nyine nari ndi kugira ngo unsayidire, umpe amafaranga nje kugogoshesha. Nsabi mwana, iyo miti tujye uyijyana hirya. Amafaranga yose se naguhaye yose wayasize hehe? Wayatanze se nyine bakakogosha, n'uwo musatsi wasigaye wose bakawumara? Tuye nsigaranye igice kimwe, ni igice kimwe, ikindi bakivanyeho. Nsabi, n'amafaranga yose ngiye naguhaye unguza mu gitondo, ayo mafaranga aba ariyo akogosha. Ngenda kwihorera. Reka nibarize Mitsutsu. Mitsutsu, bite se ya karitsiye yawe se, ngo bimeze bite? Iyi karitsiye yacu isigaye ibamo ibisambo byihorera. Aha turashize noneho. None se Mitsutsu sha, ko ariyo narinje guturamo, iyo karitsiye ni sawa? Reka reka reka, nge ntabwo nayigushimira sote, narakubwiye. None se Mitsutsu sha, hari aho uzi biba bariba muri iyo karitsiye? Bimeze bite ubundi kutambwira neza? Isigayemo ibisambo bya hatari, nanjye inzu yo kwa Viseni baraye bayimena. Mitsutsu, ko numva abajura bigize karahabutaka, ndumiwe gusa. Ibisambo byadegereye da. Bande bande, ndakubaza. None se ubwo Mitsutsu, ubwo ka kamashine kanjye kubwo ntabwo bakiba? Ubwo ngubwo sha njyewe ngize n'impungenge buriya. Noneho ka kamashini kawe ni ukubyuka bagatwara, ni ukugakubita intama imwe. Urimo satani, ntabwo ari gusa. Neza neza. Ngaho ziba, nabyumvira. None se Mitsu, ubwo ngubwo mbigenze gute? Nishakira indi karitsiye? Ndumva aho ngaho bikaze kabisa sha, ngiye kwishakira indi karitsiye rero, ndumva aho ngaho nazi uko bimeze. Washaka indi karitsiye, iyi ngiyi isigabemo ibisambo byatanze. Sawa Mitsu, sawa rwose, sawa. Reka nkureke ubwo ngubwo nyine, banza ubavugishe. Reka mvugishe abantu nanze kuva.